Umva, nitwa BYT, muri kunyumvira kuri Demon Live. Iyi ni channel nshya yaziye buri umwe wese, nawe urimo, inshuti zawe zose nazo zibwira uti amahirwe yayo yaje, amahirwe yabonetse. Ntawe usabye ibya mirenge ariko by'agaciro. Fata umwanya ukande kuri iyo link na pastinze hasi, maze unyemerere ukande kuri buto ya subscribe. Ubisoje, thank you so much. Niba wabisoje, reka kugenda utumvishe ijambo nyamukuru. Demon Live, igisubizo ku Banyarwanda, bikaba akarusho utuye Huye. Kutugeraho biroroshye cyane, watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0734957645. Kandi ku bufatanye bwawe, mu minsi 2 twara tugize subscribe 1000. Ikindi cy'ingenzi ni uko Demon Live yaje kugira ngo itange interview ku bantu bose babyifuza, ndetse n'abantu bumva bafitemo impano izo arizo zose. Demon Live ntiduheza. Waba uri umukobwa cyangwa uri umuhungu, tinyuka, urashoboye. Waba ufite icyo ushaka kugaragariza Abanyarwanda muri rusange, nawe turagutumiye kandi cyane. Ikindi ni uko abantu batanu ba mbere tuzi interview bazatsindira ibihembo bishimishije. Nyuma y'ibyo byose, Demon Live niho ugiye kuza ukura inkuru zizewe ziri live, documentaries ziri professional, bya bindi byose wumva biri kure tuzabikuzanira. Ibyo byose muzabifashwamo n'itsinda rigari ry'abanyamakuru. Demon Live, the solution of life. Aya makuru wayasangiza n'inshuti zawe. Please kandi subscribe, maze uzabone ibyiza cyane bitangaje. Umva, nitwa BYT, muri kunyumvira kuri Demon Live. Iyi ni channel nshya yaziye buri umwe wese, nawe urimo, inshuti zawe zose nazo zibwira uti amahirwe yayo yaje, amahirwe yabonetse. Ntawe usabye ibya mirenge ariko by'agaciro. Fata umwanya ukande kuri iyo link na pastinze hasi, maze unyemerere ukande kuri buto ya subscribe. Ubisoje, thank you so much. Niba wabisoje, reka kugenda utumvishe ijambo nyamukuru. Demon Live, igisubizo ku Banyarwanda, bikaba akarusho utuye Huye. Kutugeraho biroroshye cyane, watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0734957645. Kandi ku bufatanye bwawe, mu minsi 2 twarara tugize subscribe 1000. Ikindi cy'ingenzi ni uko Demon Live yaje kugira ngo itange interview ku bantu bose babyifuza, ndetse n'abantu bumva bafitemo impano izo arizo zose. Demon Live ntiduheza. Waba uri umukobwa cyangwa uri umuhungu, tinyuka, urashoboye. Waba ufite icyo ushaka kugaragariza Abanyarwanda muri rusange, nawe turagutumiye kandi cyane. Ikindi ni uko abantu batanu ba mbere tuzi interview bazatsindira ibihembo bishimishije. Nyuma y'ibyo byose, Demon Live niho ugiye kuza ukura inkuru zizewe ziri live, documentaries ziri professional, bya bindi byose wumva biri kure tuzabikuzanira. Ibyo byose muzabifashwamo n'itsinda rigari ry'abanyamakuru. Demon Live, the solution of life. Aya makuru wayasangiza n'inshuti zawe. Please kandi subscribe, maze uzabone ibyiza cyane bitangaje.